Yapakiye. Ndaje mwiteho bagire ngo yayikuyemo. Kwiyamye ntukomeze kundogotwa, uhaguruka ugende umvire mu rugo. Mvuge iki? Ururimi rwawe nirwo rugukuza irogotwa ryawe rya buri kanya, tumuka agenda mvira mu rugo. Dore hari umwana uheruka gupfira mu mpinga, yambwiye ko ari wowe, kandi ngo bari baje ahangaha, niba nyina ngo yari yaje gusenga, sinzi uko wamuhaye. Ngiye guhaha, ndi hano ruguru. Nta kintu wagaragara hano mubwireho gake. Numvisha amakuru, ariko ntabwo nakwicara hano kuko uru rugo ndaruzi ko ari urugo rw'Imana gusigaye urugo. Gusigaye urugo. Ubuzima nkurikije ukuntu urugo rwanjye ari urugo rwubaha Imana, ndi umuntu usenga, nasengera abarozi bakabijugunya ndeba, nagize nkagaruka nkora bitoragura. Ese koko mva ngo uri umurozi ruharwa n'ibisigumanura mu kirere. Ubwo ahubwo nje nikandagira cyakora bw'amahirwe ubwo duhuriye ahubwo hakurya. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Njyewe umugore w'agakwaya nyibwiye ko usigaye uroga, uri umurozi ruharwa, mva abana hirya no hino, abana yewe data we, ari we w'abarozi. Dore hari umwana uheruka gupfira mu mpinga, yambwiye ko ari wowe, kandi ngo bari baje ahangaha, niba nyina ngo yari yaje gusenga, sinzi uko wamuhaye. Umva rero nkubwire impamvu uriya mugore agenda avuga gutya. Amenyereye kuza hano ngo iki gikoma mwitiramutse ntukimaramo, ngo ibyo ibiryo byasigaye mu masuri n'ubimaramo, ahubwo ubwo aragira ngo n'abana be bajye baza barye, sinkagira undi muntu ugaburira. Niyo mpamvu naho nta yindi mpamvu ituma agenda atsinda gutya, ni ukugira ngo hatazagira umuntu urunguruka muri uru rugo ari we wenyine uzarujyamo arwigarurire. Ariko si ubwo mbimenye. Yego rata nyiramwamira, nanjye nyoberwe. Ese uriya mugore burya aragira ngo ibiryo byo muri uru rugo rwawe ajye abirya wenyine, ntitukongere kuhakandagira. Umva ntagire umuntu wongera gukandagira mu rugo. Yego umugore ugira inda we, umva ni kuri yateye. Kitagenda se none gisigaye kingana n'intumbi kubera kurya kidatekereza, kirirwa ahubwo giteranya abantu. Ariko ndaje muce muri urugo, namara kubinywa arahita akonkoboka asubire kuri aza muri uru rugo. Iriya ndure wagira ngo aratwite, wagira ngo atwite impanga, ntawe yari afite. Ni ibikoma byanjye, ni imigati yanjye, ni imiceri y'abana yasigaye, ni kiriya kintu n'amajini atinya kujya mu kabati akaguzamo akagira agasuka. Njye nanjye maze kumakubira, uriya mugore agira inda ni igikenya, yambaye niba ari igitebo, yambaye niba ari iki kibamo, agenda ateranya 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 kugira ngo apakire. Ndaje mwiteho bagire ngo yayikuyemo. Kuko ibintu mbwiye binyongera isukari byo mugore umuce mu rugo rwawe, uce mu rugo rwawe. None se ndaza ari kubinyihere, kubinyihere cyangwa namuneje kugira ngo ujye uzubira. Oya rwose nzajya ngenda umuntu mwiza, ujye unyihera ku biryo cya kigore cy'agakwayo uzongeye gutuma kigukandagirira mu rugo. Yego yego rero nuko byahenze, ariko biterwa niba ari iby'imboga, niba ari umuceri, sinzi ibintu ugiye guhaha. Ngiye guhaha imboga. Ugiye guhaha imboga, inyanya rero ntabura kuba nk'enye 100, uduteja, mbega ntabwo uri bubure ikintu waha Njye ntabwo njya mpaha iby'amajana. Mpaha ibintu by'igihumbi. Reka ni nabyo, reka abakene se niko reka tuba dutekereza. Nibyo tuba tubara. Twe rero twihahira inyanya z'100, intoryi z'100, nuko n'ibishyimbo. Tugende tugende umbwire. Nyamba njyanye inoti ya 5. Uriya mugore ateye nabi, abana avuga ariko uriya Umugore ibiryo aba afite ngo ntabyibuha, reka da ntanaga burira ku mururumba. Ntabwo nkubeshya duno kubera agashinge, ahubwo se nuko nambaye ino kanzu mba nambaye ka kandi kagufi mba mbikwereka. Ibyo rata Ni agashinge kafata kakanyunyuza nkakiramo, nani naraba kujya kugakuramo nkabona ntabwo byaba ari byiza. Nibyo cyakora. Umugabo abambwira ngo nindamuka nongeye nkabyara umwana wa gatanu bazamusigamo yigendera. Ntabwo rero umenya umugore wa Gakwaya, ndagiye rwose, ariko umenya umugore wa Gakwaya. Sawa mami, ngaho genda. Ariko uriya mugore ibiryo aba afite ngo ntabyibuha, reka da ntanaga mu mpinga. Kandi ngo bari baje ahangaha, niba nyina ngo yari yaje gusenga, sinzi uko wamuhaye. Se kwirirwa unyandagaza, ukirirwa unyandagaza unyita umurozi, nakurugiye abana bangahe? Ese kandi ni ibiki? Igihe byarambabaje wongere umve ko byambabaje. Niyo mpamvu ugenda nakonye nkumva isemera muri jyewe. Ntekereza n'ikikuzanye hano kiranyobeye. Nibyo nibyo wirirwa uzinyiyoberanye wenyine kugira ngo ntabwo nakumenye. Ukaza tukirirwa tuganira nkaguha ibikoma nkaguha ibyo urangiza wamara guhobera wamara guhaga ukagenda unyandagaza. Ese ninde wanteranyije nawe koko? Ibyo bintu ntabyo nzi, nta n'ibyo nigeze mvuga, nabyo bwa mbere binyujije mu matwi yanjye. Ariko madamu Gakwaya rwose uri umuntu mwiza, nta kibazo njya nkugiraho, ni ukuri ibyo bintu sinabitinyuka ngo ubwo ndabizi urashaka rero ibyo uhubuza, ariko narakumenye ntabyo uzongera kumva. Ujya utembura ashonje koko? Oya reka nkubwire. Ni umuntu waduteranyije. Nta waduteranyije, menya ko yampa ibimenyetso byose bifatika nsaga ibyo bintu wagize gute warabivuze. Ahubwo bibaye byiza wamvira aha ngaha. Oya ni ukuri uburakari bwawe nibushyire kuko ibyo bintu bwa mbere mbivuze. Ariko se ninde waduteranyije koko? Se nyiramwami, uri umuntu ukomeye mu buzima bwanjye, umfasha ukampa ibyo kurya ukanyambika ukagira ute, ubu urabona natinyuka kukwandagaza. Wabuzwa n'iki se umaze guhaha? Abantu b'iki gihe bagira ishyari, ashobora kuba ari umuntu bitanejeje agashaka kuduteranya kugira ngo yongera kumfasha. Oya mva nkubwire, hari igihe umuntu akubwira yagashyiramo ijambo rimwe muba mwaganiye n'umuntu ukumva koko ko ibyo akubwira ari ukuri. Ariko se ubwo muntu ntitwaba tuvugana akaba ashaka kuduteranya ko? Mva nkubwire, menya ngo warampemukiye, ahubwo uravuga nkumva urimo uranyongera isukari muri jyewe. Ubu ni se waje gukora iki? Njye mwiza nanjye kubishyura ya mafaranga 5000 mwari mwangurije. Amezi ubundi utunuka. Ndaguhana uburakari koko. Yamaze ko ari ayanjye. Burya we nuko ntabizi ya mafaranga burya yankuye ahantu habi. Naragiye nyakemuza ikibazo, burya nari mfite utubazo twinshi tugiye dutandukanye, ariko n'ukuri mubyeyi warakoze, buriya ari amafaranga yarantabaye. Wenda yabonye ndavuga nti reka nyabazanire ni ukuri, kandi mwarakoze ni ukuri, mujye mukomeza mugire ubutwari, nubwo hari kuzamo agatotsi abantu bari kuza baduteranya, ni ishyari ni ukuri, ariko ubundi nta mutima mubi. Kandi mwarakoze. Yagusanze habi nanjye nsanze habi. Ese koko kubana gutya koko nibyo byiza? Ese ko aribyo bigushimisha? Ntabwo ibyo byashimisha na gatoya. Bitagushimisha se wakirirwa uhera uvuga nyiramwamira roga ukagira ngo wigeze ureba. Ibyo bintu ntabwo bagira ngo baduteranye. Mabuja nemera ikosa ntakoze kugira ngo ubone ko nca bugufi imbere yawe. Ni gute se wemera ikosa utakoze? Ubucabiranya. Umva nkubwire, ni ubucabiranya ufite. Ubyumve ko nababaye kandi wabibonye, urugo rurimo ineza n'urugo usanzemo inabi ntabwo ushobora. Ko se umuntu abikubwira mwizeye koko? Ako ko numva ukomeza kumata ibibazo. Ndakwiyamye ntukomeze kundogotwa, uhaguruka ugende umvire mu rugo. Mvuge iki? Ururimi rwawe nirwo rugukuza, irogotwa ryawe rya buri kanya utumuka agenda mvira mu rugo. Nta kibonye cy'imikibi yataje umurozi. Ubu kagiye gutuma ngurara kandi ntari kure. Dore ibyo kurogotwa ahandi nabo baguye. Umva nkubwire, n'ikindi gihe uwugenzwa n'amagambo ntakangire mu rugo. Zahinduye imirishyo kuko baraduteranyije na mabuja. Ariko inda yanjye izamuka koko. Makuru atanagiyeyo kugira ngo anyihere ibyo kurya, bituma amubwira turiya tugambo. None yasubiye inyuma ajya kunteranya, none ansibiye amayira aho nahoraga njya guhahira buri munsi, bampa ibyo kurya koko. Ariko se ubu ni umunwa wananiye cyangwa ni iyindi? Ariko se ubu ni umunwa wananiye cyangwa ni iyi nda? Amafaranga burya yankuye ahantu habi. Burya naragiye nyakemuza utubazo nari mfite none ndayabonye. Mwana yewe yakimisha Wagira ngo twatonga. Ubundi ntabwo uri turi gutongana. Yezu we, oya wagira ngo yankoze ibyo muri yewe mana we. Oya mwana Twatonganye n'ubundi mubere mumereze aho nari ngeze. Nyamwamira nazigenda se.